bakunda kumbwira ngo ndi igitebo amerava ipatanurugi ye komeza twagiye nkora akazi ko mu rugo ukora akazi ko mu rugo yego ariko ka ukunda Juno yego ndamukunda cyane ubwo mwumva bizashoboka bite rahira rahira kite kuzamora hafi rahira rahira kite kuzamori ruhande njewe Juno namurose nyiri mu nda ya mama nakareka mvutse na undi muntu nigeze mbona mu buzima bwanjye nagiye mbona izina ryiwe nimba imana izurwo wankunze ese yakare tumarina uhuru shaka iyo ziruta izindiye urankunda rero wese uramuzi se ndamuzi ngo bigeze no gukundana none ejo bundi rero nabonye ko bafitanye agafoto nk'abongeye gusubira mu rukundo none nangu urimo urashaka guteranya urugo rw'abandi bongeye bikundana none uri kubivangamo hoya njyewe buriya icyo nshaka nagara kuvanga urugo rw'abandi kubera ko ibyo nanubwo biba mu muco nyarwanda agira ikintu ubwira rero Yesu ushaka kugutwara umugabo njyewe namubwiye ikintu namusaba ase buriya nka Juno gutenda akana mwabyara mwakita ngo iki nyine umwana twabyara nkoresha Instagram na TikTok TikTok nawe ukoresha na TikTok umuhungu ashaka kugutereta n'ibibanga akoresha kugira ngo agufatishe oya na muhungu nshaka kanereta yego na Juno ntago yagutereta ngo ubyemere ngo maze buriya nanjye Juno amaye izina rye rimwe nakishima nyine buriya iyo ndi gutekereza Juno ndisetsa cyane yesu we ngamweza kabizo basi Slim Jesus musanzwe mumuzi bamwita Joyeuse mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye murabizi abantu basanzwe bamuzi mwagiye mubona afata utu video twe agenda abwira abantu ngo nimero za Juno kizigenza ngo natazibona ngo araza kwiyahura n'ibiki n'ibiki agenda avuga ko nyine akeneye ari gutanga amafaranga ku muntu w'umubonere nimero za Juno kizigenza cyangwa se byibuze wenda akaba yamuvugisha muri kano kanya rero twakira amakuru iwabo mu cyaro atubwiye ko ati mutabara w'ibita Joyeuse agiye kwiyahura kubera Juno reka tugende tumwegere turebe ko twanamukomeza twambwira ko bigishoboka ko rwose Juno yazamubona areke kujya muri ibyo bino bino Joyeuse bimeze bite se bimeze nabi cyane yego uri kubura iki se rewe hantu ubu nzanye ariko ubundi urabona hantu nzanye Joyeuse ako se mwebwe ubundi mubimbaza mwitwa gute muri bande oya twebwe batubwiye ko mwari muje hano kubera ko hari ikibazo gihari ndagira ngo usobanure ubundi bimeze bite kuki wicaye hano wasize bagenzi bawe mwari muri kumwe abo mwari mwatemberanye wo kaza hano ku mazi ni ukubera iki ya ikibazo nyine kirahari cyane ko ikibazo nyine ari uko nyine nabuze Juno kwa ko nyine Juno ndamukunda cyane ngenda mwereka ko mukunda abantu bakambwira ngo ndi igitebo ngo nago naho naba na Juno nanubwo ngo namubona ngo nanubwo yanyemera bakambwira ibintu byinshi byinshi intege ubwo muri kamera n'abantu bashe no kubona ko ari Joyeuse koko wakunze Juno kizigenza Juno kizigenza abantu bagumya kugucinege kuki se abantu bagucinege ukeka ko ari impamvu bagucinege nyine impamvu bancinege akenshi nyine bakunda kumbwira ngo ndi igitebo buri igitebo se ni ikintu cya kimeze gute buriya ntabwo mbizi nanjye ntabwo mbizi nimba ndi igitebo koko ese iyo wirebye na Juno kizigenza muberanye cyangwa mwaberana nuse nago kuba mukunda rero bivuze ko yanshaka nk'umugore we icyo nshaka nyine nuko yanyereka nkabona amaso ku maso inda nkajya mvugana nawe ari cyo kintu nshaka ngiye mu nshaka nuko yakwereka amaso ku maso kaza yavugana nawe yego nese wumva ari nk'ayo magambo wumva wazajya umubwira wenda ku munsi ni nk'icyo kintu azamubwira nyine ikintu azajya amubwira najya amubwira ko mukunda cyane nyine nubwo biba bitashoboka ko nyine nabana nawe yego mbese biba ngombwa ko Juno kizigenza kwemera ko mubana wabyakira ute ariko ubwo byaba ari inzozi byaba ari inzozi byaba ari inzozi urumva bidashoboka se ko yakwemera ubwo nanabitekereza ase Joyeuse dusanzwe tuzi ko abakobwa mu buzima busanzwe ntabwo umukobwa ahiteretera umuhungu ureka no kudusebya ureke kuduseza abakobwa mu Rwanda ibyo niyo gukora ni umuziro wari murafata ukajya kwitetera umuhungu kwe cyabuze abahungu bakwemera kujya mujye kwizirika kuri Juno
abahungu barahari benshi ako nyine buriye urebye Juno na mukobwa utamukunda buri abakobwa bose baramusariye barasaze nuko nyine batabivuga ari nge watinyutse nkabivuga nese uzakoresha irebanga kugira ngo umutsindire mu abakobwa bose bamukunda ubwo se navuga ko nakoresha irihe banga sinzi banga nakoresha kubera ko nge numvaga nyine ibanga nakoresha rukwiyahura kugira ngo hazaze nyine hazazobaberanye kuko njye abantu benshi barahari nese utekereza ko yawe yabo no gusimbura yego abarahari cyane benshi bamukunda ari benshi bamukunda nese Joye ubundi mbere yo kwenda ujya gukunda Juno wowe nta wundi muhungu mukundana wari usanzwe ufite nta wundi muhungu ugukunda wari usanzwe ufite kubera yuko njyewe Juno namurose nyiri mu nda ya mama reka reka mvutse nta wundi muntu nigeze mbona mu buzima bwanjye nagiye mbona izina ryiwe nkagenda nyine mubona no mu nzozi n'undi mu buzima usanga imbesero yahoze ari umusore w'inzozi zawe ego ubwo rero nyuma mbere nyitangira kubona indirimbo nabonye ya Juno rero mita mbona ko ari wa wundi natekereje ikibazo rero urimo uraruhira ubusa uri kuruhira ubusa kuko mu minsi ishize Juno kizigenza rero wese uramuzi se ndamuzi ngo bigeze no gukundana none ejo bundi rero nabonye ko bafitanye agafoto nk'abongeye gusubira mu rukundo none nawe urimo urashaka guteranya urugo rw'abandi bongeye bikundana none uri kubivangamo hoya njyewe buriya icyo nshaka nagara kuvanga urugo rw'abandi kubera ko ibyo nta nubwo biba mu muco agira ikintu ubwira rero wese ushaka kugutwara umugabo mwumvire ijambo kabisa rituma aje asubiza bavuga haryo gusubiza iki mu isaho nibicyo bavuga ngo basubiza mu isaho usunambwira gutya nta make basubiza mu isaho ntago mbizi kubera ko ngenda cyari umwana ntago mbizi ngagira ikintu rero ubwira rero uwo nguwo njyewe namubwiye ikintu namusaba namusaba nyine ko yanyere ku mugabo we nanjye nkamubona twembi nyine tukaba abakeba yego mukaba abakeba yego so ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo wowe urumva ushaka kuba umukeba na nuza na Ariel Ways yego urumva ari cyo nshaka ase buriya nka Juno aguteye inda akana mwabyara mwakita ngo iki nyine umwana twabyara namwita Juno namwita Juno yego maze buriya nanjye Juno ampaye izina rye rimwe nakishima yego umwe wahita witwa ngo iki nyine nahita n'ubundi urabona ko izina ryanjye rigiye guhura n'irye ntabwo meze n'ubundi nkitwa Juno ukajyamo namamagara ubusanzwe witwa ngo iki umusaza wanjye ubusanzwe witwa ngo iki nitwa Joyeuse n'ubundi Joyeuse na Juno cyokoza ko pura nyabi naryoshye mwamunaberanye cyane numva ntabwo ngenda nitwa mwenda no kwitiranwa mwese Joye nongere mubaze nakubaje ni wowe wari usanzwe ufite umukunzi muzima musanzwe so nyine nta muntu n'umwe nigeze nkunda kubera ko nakunze Juno wenyine ubuse nk'ubu nta n'umuhungu wagutereta ngo wemere wapi nta wabyemera urazishyiriwe nawe nino videwo wamukati yewe ntawe pe nawe ese uyu mwiteretenye ntabwo wanyemera tukareka kwirukanka inyuma ya Juno utari ko kwemera nese ko ari we nkunda buri muntu ukunda umuhagararaho iteka rwose wowe mutamubura uko byagenda kose nyine kumubura wamubura buriya ariko nanjye mubuze nanjye ubuzima bwanjye nawe wenda tugaruke mu buzima busanzwe utuye utahe ubarizwa ya mu buzima busanzwe yewe natubwiye n'ikintu ukora mu buzima busanzwe kumva nimba akazi kawe koko ari umuntu wakunda na Juno bigashoboka tubwire nta kibazo mu buzima busanzwe nkora akazi ko mu rugo ukora akazi ko mu rugo yego ariko ukaba ukunda Juno yego ndamukunda cyane ubwo mwumva bizashoboka bite mwumva bizashoboka bite Juno azakunda n'umukobwa ukora akazi ko mu rugo bizagenda bite hoya nyine buriya kuba narakajemo ni ukubera Juno hanyuma mu kazi ko mu rugo kubera Juno kubera iki se gute impamvu ni ukubera ko bambwiraga ngo abe i Kigali bituma nyine nza mu kazi ko mu rugo n'amafamiye yanjye ari i Kigali nagabizi nyine ko ndi mu kazi ko mu rugo nyine nkabaho nihishe ni ukuvuga ngo ukora akazi ko mu rugo kugira ngo
uza urebe ko nyine waba ahantu Juno tuye asa Juno kizigenza turimbe karimba ka Juno kizigenza kamubundi barimbire kutarimba ka Juno kizigenza kamwe konyine amerava ipatanurugi yeah komeza twagiye Apo jigira na vibe na neso kure kure ore baba abantu bare muri kamera ubarimba kwa kare mbuka bakubitire twagi kamera ngiri reka mbaririmbira kandi aya eh akari kaje nzema nyine umwumve ko nindimbo za Juno mbanzize eh nakibaza nakibaza dore mikoro dore kamera ngiri ariko twagi nimbi man iririmbira Juno kigenze twagi muri rimbe twagi nimbi man izurgo wa nkunze Ese ya karetu marina uhurushaki oziruti zindi ye urahunda Yeah komeza twaje no kukandi Akandi Ndumva nasubaye akandi nyine akandi akandi nako umutima wanje ku mutima wanje none twaje kamuture none Ako muture Ako muture gasanzwe ka umuzimu usanzwe Ako muture mm. Namutura karirimbo. Mhm. Ukatari kuzara karirimbo. Na karirimbo ka kera. Na kibazo na kibazo. Kavuga ngo nuzanyange. Eh, nuzanye. Kaje. Nibuka umuhanzi wa karirimbo. Eh, twagiye. Yego. Kamuririmbirenye. Nuzanira. Rahira kite kuzamora hafi. Rahira. Rahira kwite kuzamora uruhande Rahira Aze kuri umugaseka Arongera ubesere umutura karirimbo Juno kizigenza umutura karirimbo akumve kandi kakuvuye ku mutima twagiye Rahira Rahira kwite kuzamora hafi Rahira Rahira kwite kuzamora uruhande Rahira niyo ngiyo Okay ngagiye ikintu we Usaba Juno kizigenza turi gusoza ikiganiro. Ya ikintu namusaba nyine nuko yanyereka tugahura. Mhm. Ya nyine nkamubona amaso ku maso. Okay. Ngira ikintu usaba abantu bari bone kino kiganiro. Ya ikintu nyine nabasaba buri inyuma byose. Mhm. Buri yanzi no gukina filime cyane. Nabasaba ko nyine bamfasha bakamprowinga ku nkoranyambaga nkoresha. Mbuga nkoranyambaga zakoresha nizihe? Ne, nkoresha Instagram, TikTok. Na? TikTok. Aya mbwira imbuga nkoranya, mbwira imbuga nkoranya imbaga zose ukoresha zimbwira, ukoresha zihe? Nkoresha Fibi. Aya avuga cyane, gera mikoro igeza mikoro babirebe. Nkoresha Fibi. Aha. Nkakoresha na Instagram. Aha. Nkakoresha Niki? Na YouTube. Na YouTube. Yes. Ari kindi kintu waruvuze? Iki TikTok nayo ukoresha? Eh na TikTok. TikTok. Witwa ngo iki kuri TikTok? Nitwa Kalisa Gomez. Kalisa Gomez. No no kuri Fibi witwa? Hose ni Kalisa Gomez. Kuri YouTube? Hose ni Kalisa Gomez. Umuhungu ashaka kugutereta niwe wanga akoresha kuyanga gufatishe. Oya, na umuhungu nshaka kanereta. Yego. Yego. Na Juno ntago yagutereta ngo byemere. Eh, Juno Juno wowe ni uwa mbere murabizi. Nawe babwiye. Musumana aje ari kumwe na Juno ntago yamwemera. Oya, na kemera Juno wenyine. Yes, where? Ka bahungu bose bakateye bikigari. Shinyino ngo ni Juno. Ngaho rero reka nshimire abakunzi b'ikiganiro cyacu, abakunzi ba bahitu channel yacu reka mashime mwakomeje kwa natwe uyu ngo bamwita Kali Gomez, Gomez ni muri Kaliza Gomez akaba ari umu celebrity cyangwa se ni umukobwa ukiri muto nubwo yibaye atatubwiye imyaka ye hariye ufite imyaka ingahe Ya mfite imyaka 18 Eh ku myaka 18 y'amavuko urumva aracyari no muri Juno rwose urumva Juno bise byanga Juno bise byanga waratereta umuhungu ufite imyaka usko urashaka gufungisha Juno Eh gara abandi bakunda bakunda bahanzi bari urashaka gukunda murakunda uzu myaka Juno afite uramukunda ufite imyaka 18 Oya nyine ndamukunda ikindi nababwiye ko azabanza uzuze imyaka yuzuye bone gukunda Juno batazagufungisha Nababwiye ko ndamukunda urukundo rwatuma tubana nyine gusa ndamukunda agusabye ko muwana Nyine urumva nawe na ansabye nyine ko tubana nago nabyanga Natuganirize wenda dusoreze kuri kano kantu Ukuntu uri kwiyumva yiri kumutekereza Juno mu bitekerezo byawe. Nyine buriya iyo ndi gutekereza Juno. Mm. Ndisetsa cyane.
Yesu we. Ngamweza kabizo basi. Mwakabizo juna yuko. Mwakabizo. Juna mwakabizo. Ture mwakabizo. Mwakabizo. Awa nemane murangira jifee na agonja ntumana. Yigo. Nagula sumana nani mwe. Wapi. Ngamugira kajamba keza basi. Juno ndagira ngo basi menye ko ngukunda cyane ngukurikirana ndagukunda cyane umenye ko naundi muntu gukunda nk'urwo ngukunda ndagukunda cyane ubimenye ubyumve ubyiteho basi sawa urakoze cyane yego namwe eh sawa.